nashaka kubaza ubushize bwo abadepite ba bari bari hafi yo kurahira kurahira imirimo mishyashya bari bagiye gutangira hagaragara kese y'abatarabashije kurahira ku mpamvu yenda zitasobanuwe cyangwa abantu batamenye ese mwakwizera ko abangaba bo nta kubera ko yenda basuzuma n'urukiko rw'ikirenga ko nta kibazo kizaba nk'icyagenze kuri abadepite bagenzi babo kandidatire zitemejwe zishobora kujurirwa ku rukiko rw'ikirenga ntizijurirwa urukiko rw'ikirenga iyo rwamaze gusuzuma rukaduha urutonde itegeko rivuga yuko turutangaza nk'uko rumeze ntabwo rujuririrwa Perezida wa Sena uretse Honorable Bernard Makuza utari ufite ishyaka ubwo ndahera muri 94 kukomeza kuko MDR yari yarasheshwe ese agomba kuba ari wa PSD kuko ubwo ravuga bayiyoboye imiyoborere y'igihugu ishingira ku bintu byinshi yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nomero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mickey winjira hakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera kuri ubu kandi tufite umwihariko uko dufite atoriye ibadodera amadori zose mwifuza ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0794 280 483 cyangwa se 0788 85 084 Scovia Fashion Shop style with us turi hano ku biro bya komisiyo y'igihugu y'amatora ni mu kiganiro twitabiriye cy'abanyamakuru aho n'ubundi komisiyo y'igihugu y'amatora igiye gutangariza abanyarwanda imyiteguro y'amatora y'abagize sena ni mu nteko ishinga amategeko n'ubundi mu byitezweho rero kuganirwa muri iki kiganiro ni byinshi cyane abanyarwanda baraza gusobanurirwa uburyo n'ubundi abasenateri batorwa icyo bakora ndetse n'uburyo n'ubundi imikorere ya sena iteye n'ibiteganywa n'amategeko nitwa Shadad Habimana rero reka mbahe ikaze hano muri komisiyo y'igihugu y'amatora aho tugiye n'ubundi gukurikira icyo kiganiro n'itangazamakuru ubu rero tugeze mu bikorwa by'amatora y'abasenateri ni ibikorwa bimaze igihe bitangiye nkuko turi buze kubigarukaho mu kiganiro kirambuye nyakubahwa Chairperson mutwemereye twatangira iki kiganiro tugatangira mbereka abari kuri pano ndetse natwe turanga kugira ngo tuze kuganira tuziranye abari buduhe ikiganiro uyu munsi harimo nyakubahwa Chairperson Oda Gasinzigwa Executive Secretary Charles Munyaneza abasangiza b'amagambo ni Nicole Mutimukeye Vice President wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora turi kumwe n'abakomiseri harimo Komiseri Fortune hano hafi yanjye harimo Komiseri Faustin ndetse na Komiseri Françoise ariko mu kuza gusangira amagambo turaza kuba turi kumwe na Jean Bosco tuza gufatanya mu kuyobora iki kiganiro mu byo turi buze kwibandaho rero kuri iki kiganiro cy'uyu munsi ni kuri aya matora nari mbabwiye tugezemo y'abasenateri aho twamaze gutangira ibikorwa twakirana kandidatire ubu tukaba tugeze mu bikorwa byo kwiyamamaza turagaruka cyane cyane rero ku basenateri batorwa kuko abasenateri bajyaho mu buryo butandukanye ariko turagaruka by'umwihariko ku basenateri batorwa nyakubahwa Chairperson nk'uko mubibona hano turi kumwe n'itangazamakuru ritandukanye ariko kugira ngo ducunguze uburyo umwete ntabwo buri wese ari bugenda atwibwira ahubwo ni mu gihe cyo gusangira ijambo ujya kubaza ikibazo araza kubanza atwibwire twagira ngo tubahe ijambo nyakubahwa Chairperson mutugezeho ubutumwa murakoze cyane Vice Chair abakozi n'abayobozi ba NEC ndetse n'abanyamakuru partners bacu mwaramutse
murakoze twongeye kubaha ikaze muri komisiyo y'igihugu y'amatora yango hari hashize iminsi itari myinshi tukoranye ibikorwa bikomeye nkuko mugenzi wanjye yabivuze nanjye nongere mfata umwanya wo kubashimira cyane tubashimire abafatanyabikorwa mwagize uruhare rukomeye rukomeye muzi uko mu matora y'uyu mwaka 2024 twagizemo kandi turanakomeje kugiramo amatora aduha abayobozi b'igihugu cyacu twagize amatora ya Perezida wa Repubulika tugira amatora y'abadepite tukaba tunakomeje uyu munsi mu yandi matora twagize n'amatora y'umujyi wa Kigali tukaba tugiye turimo gutegura amatora y'abasenateri niyo mpamvu nari mvuze ngo murabe ingenzi nk'abafatanyabikorwa ari ubijyanye n'uburere mboneragihugu bushingiye ku matora mwarabikoze kandi mubikora neza ari ibijyanye no kutugira inama mu makuru atandukanye mu biganiro mwagiye mukora ndetse no mwisesengura aho hose twebwe nka komisiyo y'igihugu y'amatora tuhavomamo ibyadufasha kugira ngo dukomeze tunoze neza imyiteguro y'amatora ariko havemo n'amakuru kuko muri n'abanyarwanda yafasha abahagarariye abanyarwanda benshi byifuzo bashobora kuba bafite tubonere rero kubashimira cyane mbonereho no gushimira n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye inzego zitandukanye twagiye dukorana mu myiteguro y'amatora uyu munsi rero by'umwihariko nkuko nababwiye ibikorwa by'amatora by'uyu mwaka birakomeje kandi birashimishije yuko igihugu cyacu gikomeje guca muri iyo nzira ya demokarasi inzira ya demokarasi ituma twibonera abayobozi twabatumiye rero kugira ngo nubwo twagiye duhura n'ibinyamakuru n'abanyamakuru batandukanye mu gutegura aya matora y'abasenateri ariko uyu munsi twifuje yuko duhurira hamwe kugira ngo dufatanye kureba aho igikorwa kigeze niba hari na makuru yandi wenda mwaba mudafite tuyabagezeho kugira ngo namwe nkuko musanzwe mubikora mubashe gufatanya natwe kubigeza ku banyarwanda kuko amatora yose ari amatora y'abanyarwanda bagomba kuyamenya ikindi numva uyu munsi twifuje no kubabwira yuko nanone mu minsi iri imbere muzi yuko muri ya sako cyangwa se rwa ruziga rw'amatora habaho igihe cyo gutegura amatora hakabaho igihe cy'amatora ariko habaho n'igihe cy'anyuma y'amatora igihe cy'anyuma y'amatora rero ni igihe cy'ingenzi cyane dutekereza nka komisiyo y'igihugu y'amatora yuko aya matora yose mu byiciro bitandukanye tumaze kuyasoza tuzagira umwanya mwiza wo gukora isuzuma ry'imigendekere y'amatora twakoze ariho tuzakira ibitekerezo bitandukanye mu bafatanyabikorwa batandukanye icyo gihe ndizera yuko ibyo turimo gutegura n'itangazamakuru nk'urwego rukomeye tuzakorana namwe kugira ngo tugire umwanya uhagije wo kuganira wo gusuzuma ibyo twakoze icyo twanoza ndetse no mu matora akurikiraho uburyo bwiza twakomeza kubakira kuri byiza twakoze ariko na byinshi abanyarwanda bagiye bifuza ibyo bashimye ndetse n'ibyo banenze kugira ngo tubashe gukomeza gutegura amatora neza uyu munsi rero turi mu gikorwa gikomeye cy'amatora y'abasenateri amatora y'abasenateri muzi ku gihugu cyacu gifite inzego zitandukanye tukaba dufite n'umutwe w'abadepite ugifite icyiciro kimwe cy'abasenateri abasenateri dufite uyu munsi nk'uko itegeko nshinga ribiteganya batorwa nyuma y'imyaka itanu abasenateri tugiye gutora bazakora muri manda y'imyaka itanu igice dushoje uyu munsi batowe abasenateri dufite uyu munsi batangiye imirimo itariki 17 z'ukwezi kwa cumi muri 2019 birumvikana rero yuko nk'uko amategeko abiteganya mbere bitari
munsi y'iminsi 30 tugomba kuba twabonye abandi basenateri akaba ariyo mpamvu amategeko amabwiriza yagiyeho aduha umwanya wo kugira ngo dutegure ayo matora ikindi twavuga gikomeye twifuje kubagezaho n'ukwibukiranya yuko abasenateri tugira ni 26 dufite abasenateri 26 biteganywa n'amategeko ariko baturuka mu byiciro bitandukanye dufite abasenateri 12 nkuko twagiye tubisobanura abo ngabo 12 batorwa n'inzego zihariye zishingiye ku mitegekere y'igihugu turaza kubibona mu biganiro turi bugire abo ngabo 12 mu ntara n'umujyi wa Kigali mu ntara dufite inzego zihariye arizo twita inteko itora itora abo basenateri biraza gusubirwaho mu buryo bwimbitse nizo zidutorera babandi 12 n'inzego zihariye zigizwe na njyanama mu rwego rw'intara zigizwe na njyanama z'imirenge zikagirwa na njyanama z'uturere abo ngabo nibo badutorera babandi 12 ku mujyi wa Kigali kubera ko uturere tudafite ubuzima gatozi tugira ku mirenge abajyanama b'imirenge ndetse n'abajyanama b'umujyi wa Kigali nibo bagize inteko itora abo ngabo nibo badutorera baba senateri batorwa 12 icyo gikorwa rero nashakaga kugaragaza babandi 26 aho baturuka dufite nanone abasenateri 8 bashyirwaho na perezida wa Repubulika ahangaha yirango murabikurikira kubera yuko itegeko nshinga rigaragaza ko sena idaseswa dufite 4 mu buryo busanzwe bashyirwaho mu gihe cy'aya matora bandi 4 perezida wa Repubulika bashyiraho nyuma y'umwaka umwe ako ibyo twabyita nkaho ari uburyo bisanzwe bikorwa ariko itegeko rivuga yuko perezida wa Repubulika ashyiraho abasenateri 8 ikindi nakwibutsa ahangaha ni 4 bashyirwaho n'ihuriro ry'imitwe ya politiki ihuriro ry'imitwe ya politiki naryo rishyiraho abasenateri 4 wateranya abo bose 12 n'8 bashyirwaho na perezida wa Repubulika na 4 bashyirwaho n'ihuriro ry'imitwe ya politiki bakaba 26 ubu ngubu icyo twa ibikorwa byakozwe muri iyo myiteguro nuko icyambere cyari ukumenyekanisha aya matora y'abasenateri tukaba twarafatanyije n'inzego zitandukanye kandi tukaba dukomeje icya kabiri cyari ukwakira kandidatire z'abandi 12 ni nayo mpamvu nahereye kuri icyo cyiciro kugira ngo twumve abo twakiriye nk'abakandida ku mwanya w'abasenateri amategeko ateganya yuko komisiyo y'igihugu y'amatora yakira kandidatire z'abo basenateri bazatorwa mo 12 icyo gikorwa cyarabaye ariko amategeko nanone ateganya yuko iyo twakiriye kandidatire tuzisuzuma tukagaragaza bishingiye kubisabwa ibyo bujuje n'ibyo batujuje ariko icy'ingenzi nashaka kwibutsa ahangaha nuko itegeko ridusaba yuko tubishyikiriza urukiko rw'ikirenga abasenateri by'umwihariko bemezwa n'urukiko rw'ikirenga ibyo byarakozwe urukiko rw'ikirenga rwarabisuzumye ruduha urutonde rwemejwe urwo rutonde rukaba rwaratangajwe ngira ngo mwese mwarabikurikiye urwo rutonde rwatangajwe rero nirwo rutonde uyu munsi igikorwa turimo cyatangiye ku itariki 26 z'uku kwezi kwa 8 kikazasoza ku itariki 14 z'ukwezi kwa 9 ni igikorwa cyo kwiyamamaza kw'abakandida 12 bazatorwamo abakandida 12
icyo gikorwa rero cyaratangiye ku rwego rwo guhura n'inteko itora cyabaye tariki 27/7/2017 aho buri karere mu ntara bagiye bahura n'inteko itora kikaba rero gikomeje icyo gikorwa turaza kubisubiramo biraza gusobanurwa neza uburyo kirimo gukorwa naho bikorerwa kugira ngo mubashe kubikurikira muri make icyo navuga nuko imyiteguro ikomeje kugenda neza turakorana n'inzego zibanze turakorana n'abanyamakuru turakorana n'abandi bafatanyabikorwa ku buryo n'abakandida ubwabo twarahuye turaganira kubyo basabwa kubyo babujijwe ndetse tunabafasha ku bibazo bitandukanye bari bafite bifuza gusobanukirwa uko bakora neza kampeni yabo ikindi navuga nuko twasohoye nanone gahunda yo kwiyamamaza uko izabimeze na gahunda rusange y'igikorwa cyo kugira ngo tuzigire tuzabone abasenateri muri uyu mwanya ngira ngo nabasoreje ahangaha mugenzi wanjye executive secretary munyamabanga uhoraho munyamabanga wa komisiyo y'igihugu y'amatora akaba ari butugezeho ikindi cyiciro cyandi makuru twumva mwakwifuza kumenya ndetse tukaza kuyinjira mu cyiciro cy'ibibazo n'ibisubizo mu mwanya uri imbere murakoze cyane murakoze nyakubahwa president wa komisiyo y'amatora namwe mwese murakoze ndumva nta bindi byinshi ndi bwongereho ku byo nyakubahwa cyangwa president wa komisiyo y'amatora abagejeho muri rusange ni ibintu bike ya gusa nongeraho aya matora y'abagize sena tugiye gukora na ya kane nyuma ya genocide yakorewe abatutsi aya mbere twayakoze nk'uko mubizi mu 2003 andi tuyakora mu 2011 aheruka tuyakora mu 2019 icyo gihe murumva ko cyari cyagihe abagize sena bari bagifite manda y'imyaka 7 nyuma yaho rero muzi ko nk'uko perezida yabivuze itegeko nshinga ryavuguruwe mu rwego rwo guhuza manda z'abatorwa abasenateri nabo bagira manda y'imyaka 5 niyo mpamvu ubu nyuma y'imyaka 5 kuva mu 2019 muri uyu mwaka dufite amatora nanone y'abasenateri akaba ariyo ya kane nanone nk'uko perezida yarabisobanuye hashingiwe ku biteganywa n'itegeko ngenga rigenga amatora cyane cyane mu ngingo yaryo y'101 biteganya ko abasenateri batorwa hasigaye iminsi itari munsi ya 30 kandi itarenga 60 mbere y'uko manda y'abariho irangira yabasobanuriye ko amatora aheruka yabaye ubwo ni 2019 aheruka kuba itariki 18 kugeza kuri itariki 16 kugera ku itariki 18 z'ukwezi kwa 9 2019 barahiye rero itariki 17 z'ukwezi kwa 10 2019 nk'uko yari basobanuriye aho niho duhera tuvuga ko dushingiye ku biriya biri muri iriya tegeko kuri irangiye ngo nababwiye ko amatora agomba kuba nk'uko twabiteganije itariki 16/17 z'ukwezi gutaha kwa 9 ubwo habayeho kubahirizwa iriya minsi itari munsi ya 30 kandi itarenga 60 mbere y'uko manda y'abariho irangira twababwiye ko barahiye itariki 17 z'ukwezi kwa 10 2019 ubibaze iyo minsi niko ipanze kandi nanone ibyo kaba ari byo byashingiye hajyaho iteka rya perezida wa repubulika rigiye n'umunsi witora ndetse n'iminsi yo kwiyamamaza ikindi wenda navugaho ku cyo nongera kubyonya kwa perezida wa komisiyo y'amatora avuze yababwiye ibijyanye no kwakira kandidatire mwarabikurikiranye kandidatire zakiriwe na komisiyo y'igihugu y'amatora hagati y'itariki 30/7/11 z'ukwezi kwa 8 twakiriye kandidatire zose
zigera kuri 41 nkuko yababwiye komisiyo y'amatora ntayo yanga shingiye ku itegeko zose zakiriwe zashyikirijwe urukiko rw'ikirenga muri izo kandidatire 41 urukiko rw'ikirenga rwemejemo kandidatire 32 izindi 9 ntago zemejwe n'urukiko rw'ikirenga hashingiwe cyane cyane ku mpamvu enye nizo zatumye izo kandidatire zigera ku 9 zitemerwa impamvu ya mbere hari abakandida cyangwa umukandida yari umwe urukiko rw'ikirenga rwasanze atujuje imwe mu mpamvu imwe mu bisabwa mu itegeko yuko umuntu uba umusenateri agomba kuba afite ubunararibonye ibyo biri mu itegeko cyangwa mu ndimi z'amahanga experience ibyo biba byarashingiwe ku mirimo umuntu aba yarakoze igaragara mu mwirondoro we cyangwa muri CV aruwo rero utaremejwe kubera ko byagaragaye adafite ubwo bunararibonye indi mpamvu yatumye hari abataremejwe hari inyandiko buriya zisabwa zirekeza kandidatire habamo za diplome ziri umukono wa noteri habamo icyangombwa kigaragaza ko umuntu atafunzwe cyangwa yafunzwe harimo criminal record cyangwa kiriya cyemezo kigaragaza nyine ko umuntu nyine atafunzwe n'ibindi byangombwa hari batari bero babyujuje izo nyandiko batari bazitanze abo nabo ntabwo bemejwe abandi hari n'undi utaremejwe kubera ko atari yakageje imyaka 40 nanone ibisabwa kugira ngo umuntu abe umusenateri niba urugombye kuba ufite imyaka 40 y'amavuko hariho rero umwe utari wakayujuje uwo nawe birumvikana ntago kandidatire yemejwe nanone ku bijyanye n'abasenateri batorwa mu bigo muri mu mashuri makuru na universite zaba iza leta n'izigenga hari ibisabwa nanone hari ibisabwa ko kugira ngo utorwe muri icyo cyiciro ugombye kuba ufite nibura impamyabumenyi y'icyiciro cya mbere cya kaminuza ariko uri no ku rwego rw'umwarimu cyangwa umushakashatsi wungirije mu ndimi z'amahanga babita associate professors harimo rero abatari babyujuje nabo muri abo urukiko rw'ikirenga rutemeje muri make rero ubu dufite abakandida bariyo biyamamaza 32 barimo bariyamamaza barimo 28 batorwa muri za nzego z'imitegekere y'igihugu nyakubaca yavuze n'abarindwi batorwa muri za kaminuza n'amashuri makuru nabo barimo bo bazatangira kwiyamamaza itariki 5/9 abandi bo baratangiye hashingiwe kuri gahunda ya komisiyo y'amatora yateganijwe ndumva wendi kindi nagarukaho nyakubahwa perezida yababwiye umubare w'abagize sena naho baturuka mu byiciro bitandukanye ariko wenda nababwira bariya 12 yababwiye batorwa mu ntara n'umujyi wa Kigali bababwiye ko batorwa n'abagize biro z'inama njyanama z'imirenge ndetse kiyongeraho inama njyanama z'uturere ubwo ni mu ntara zindi uretse umujyi wa Kigali aho batorwa n'abagize biro z'inama y'inama njyanama z'imirenge n'inama njyanama y'umujyi wa Kigali tuributsa ko abo batora ni babandi twatoye mu 2021 ni ukuvuga ko ni amatora aziguye ariko abatora n'ubundi baratora mu izina ryacu nk'uko itegeko riteganya kuko abo nibo twatoye muri ariya matora navugaga icyo nahingiraho kongeraho kugira ngo wenda dutange umwanya niba ari 12 nanone hari uburyo batorwa hakurikijwe intara n'umujyi wa Kigali babiri batorwa mu ntara y'Amajyaruguru umwe mu mujyi wa Kigali mu ntara zisigaye ubwo ni Burengerazuba Amajyepfo n'Iburasirazuba ni batatu batatu nanone iyo mibare ifite ibyishingiyeho cyane cyane ishingiye ku mibare y'abaturage batuye izo ntara ndetse binagenda bifite naho bihurira n'imibare y'abari kuri lisiti y'itora batora nk'uko twagiye tubitangaza nyakwacu rero ndumva wenda ibindi twaza kubigarukaho
mu bibazo bishobora kuza kubazwa tukaza kurushaho kujya mu magambo arambuye ariko reka mubyemeye twatanga umwanya hanyuma tukajya mu kuganira n'abanyamakuru murakoze sinzi niba na executive secretary abivuzeho ariko muri babandi 26 niba bitumvikanye neza hari babiri baturuka mu mashuri makuru sinzi niba nari nibutse kubisobanura neza kugira ngo umubare wuzure neza nari navuze ko ari 26 muri rusange 12 baturuka mu nzego batorwa n'inzego zihariye aribo baturuka mu ntara nk'uko yarabisobanuriye 8 bashyirwaho na president wa republika 4 bashyirwaho n'imitwe ya politike ariko hari babiri yarabivuzeho muri cyagihe bakoshora kuba nari mbasimbutseho gatoya hari babiri baturuka mu mashuri makuru na za kaminuza za leta na babiri babiri bombi hamwe umwe mu mashuri makuru na kaminuza za leta n'umwe mu mashuri makuru na kaminuza zigenga nako nagira ngo sobanureho gatoya niba naba nagasimbutse nibwo bigira umubare wa 26 murakoze muri igihe abasenateri bagiye batorerwa abanza hari imyaka navuze itariyo y'abasenateri navuze ko yari imyaka 7 kandi bagiraga manda ubundi y'imyaka 8 ngira ngo akona ko twagakosora murebye uko iriya myaka yagiye ikurikirana n'imyaka 8 ntabwo ari imyaka 7 barakoze abayobozi ba komisiyo y'igihugu y'amatora kudutangirira ikiganiro kandi baduhaye amakuru arambuye ariko nanabizeza ko kubatabashije kubifata byose nyuma y'ikiganiro inyandiko cyangwa press release irimo amakuru y'ibanze kuri ano matora nayo irabihari munyemereye rero twahita twakira ibibazo murakoze nitwa Cyubahiro Bonaventure ndi umunyamakuru wa Arabie nja kubabaza kugeza ubu ngubu ibikorwa by'amatora byo kwiyamamaza byaratangiye nta kibazo cyari cyagaragaramo bimeze bite ikindi nacyo ni kigufi abaturage basobanukiwe n'aya matora twabanye umukuru w'igihugu ay'abadepite bafiteho amakuru ahagije kuri ku basenateri ho bimeze bite murakoze kwakira ikibazo cya kabiri murakoze nitwa Emmanuel Ntirenganya ndi umunyamakuru muri The New Times hari icyo mwakomojeho ko itegeko nshinga riteganya ko Sena idaseswa so maybe I would ask my question in English so the constitution provides that the senate can't be dissolved so I would like to ask what are the factors that were based to provide that in the constitution and what does it mean to the country's affairs, the country governance, so that Rwandans understand why the Senate can't be dissolved, but the Chamber of Deputies is dissolved. Thank you. Next question from the side. Murakoze nitwa Marceline Gatarayiha nifuzaga kubaza kubijyanye n'abakandida abasenateri batorwa baturutse mu mashuri makuru yaba ya leta ndetse n'ayigenga nkabaza nti ese inteko itora ko hari igihe usanga bamwe mu barimu bigisha mu mashuri ya leta aribo bagaruka bakigisha no mu makuru ya yigenga ntacyo byazabangamira ku nteko itora ikindi nkabaza ngo inteko itora ubundi igizwe n'abande muri ayo mashuri makuru ya leta ndetse nayigenga murakoze dufata icyanyuma muri kino cyiciro Murakoze nitwa Ntambara Galewo ndi umunyamakuru wa Radio DC na TV10
urakoze cyane ya kwa president twashaka kujya ngo mutubwire mu byukuri aba senateri barimo kwiyamamaza gute si bari kujya mu turere abayobozi b'inzego zibanze bakabazana intektora bakiyamamaza imbere yabo biri gukorwa gute ikibazo cya kabiri hari abavuga ko abasenateri babazwi nabo nagingana nabo muri bo bavuga ati nubundi ujya konuka bona profile nini z'abarimo kwiyamamaza bagatekereza ko aribo bazagaruka wari bakuri kandidatire hati ngo yingo bazagaruka uko bizagenda kose mwamara impungenge abaturage memo n'abakandida bashobora kuba bafite izo mpungenge murakoze cyane murakoze turafatanya na mugenzi wanjye wenda reka mpere ku bya radio dis umaze kubaza reka mpere hasi kwiyamamaza nkuko twagiye tubisobanura kuri babandi 12 mwari mubajije kuko aribo batorwa hamwe na babandi bo ku rwego rw'abarimu nacyo turi bu sobanure ku byo mugenzi wacu yarabajije nuko mu bufatanye n'inzego zibanze ubundi kwiyamamaza birafunguye ashobora kugitike kuba yakwiyamamaza imbere y'inteko itora ariwe wayihamagaje akiyamamariza imbere yayo ariko mu rwego rwo kuborohereza dufatanyije n'izindi nzego tuba dufasha gutegura inteko itora babandi bagize injyanama nk'uko twabivuze tukabahuriza ahantu kuri ya matariki twari twarumvikanye ku rwego rw'uturere none w'inteko ito babandi biyamamaza bakabiyamamariza imbere mu minota ingana tubagenera minota 5 kugera kuri 15 mu buryo bungana ariko bemerewe amategeko n'amabwiriza abemerera kuba bana kwiyamamaza mu itangazamakuru bakoresheje itangazamakuru ari ryandika ari itangazamakuru mu buryo butandukanye bashobora no gukoresha social media uburyo ubwo ari bwo bwose bashobora no kwiyamamaza bashyiraho biriya twita banners cyangwa se bitambaro mu kinyarwanda bashobora kwiyamamaza bakoze za depriya bashobora kwiyamamaza mu buryo bwose butisha amategeko barabyemerewe numva rero nkuko warubibajije inteko itora dufatanya n'izindi nzego mu rwego rwo korohereza abakandida twayihuriza hamwe ariko afite uburenganzira nawe kuba yayitumiza niba ubwo bushobozi abufite ariko kenshi usanga icyo gihe kiba kibahagije benshi tubona bavuga ko bibashimisha nta kibazo kiba bibateye icya kabiri kiwisi impungenge numva icya mbere nuko twanishimira ko dufite abantu bafite ubunararibonye kuri ruriya rwego bafite nubwo buhanga bafite n'ibigwi bitandukanye ariko nakubwira ko mu minsi mike ya twebwe twakurikiranye uku kwiyamamaza ntabwo wavuga ngo uyu nguyu afite ibirenze undi bashobora kuba bafite ibyo batandukaniraho kimwe cyangwa ikindi ariko benshi ukurikije batanze kandidatire bose bafite ibigwi bafite ubunararibonye kuko nk'uko twababwiye bigera mu rukiko rw'ikirenga ikintu kinini banareba nabo ni ikintu cyitwa ubunararibonye usanga rero abantu benshi basaba kujya muri uru rwego nabo usanga bafite mu byukuri ibintu byinshi bageza ku banyarwanda igisigaye nuko imyanya bari mikeya abatora abari mu nteko itora bafasha abanyarwanda gutora aba bayobozi bashyira mu gaciro bakagira abo batora ariko bitavuga ko abandi badafite ubwo bushobozi ariko nuko niyo myanya bari mikeya numva rero nta mpamvu yuko hari uwakeka ko kanaka ari we torwa ntabwo uyu munsi ariko twabivuga kuko campaign aho zatangiriye turabona koko bishyushye kandi biryoshye ikindi RBA ngira ngo yabajije nkuko narimbisobanuye hariya nta bibazo turahura nabyo kuva warubajije niba kwiyamamaza hari ibibazo byari byagaragara kugeza uyu munsi turumva nta bibazo bihari abiyamamaza baraboneka inteko zitora ziraboneka turumva kugeza uyu munsi nta kibazo turabona kukijyanye n'abaturage kumenya aya matora aho ageze
mu byukuri komisiyo y'igihugu y'amatora kuva imyiteguro yatangira twakoresheje uburyo butandukanye ari urwego rw'itangazamakuru ariko dufite n'abafatanyabikorwa batandukanye ari inzego zibanze kubasaba yuko babimenyekanisha ariko ni nacyo gikorwa turimo gukora uyu munsi dukomeza kubasaba kugira ngo bimashe gusobanuka kurushaho tuvugishije ukuri hari bimwe usanga umuturage akeneye kumenya amakuru menshi akeneye kumenya amakuru menshi ajyanye n'abasenateri bakora iki batorwa bate bazatumarira iki turumva rero ibyo ngibyo ari byo turimo gushyiramo imbaraga ubu ngubu kugira ngo amatora azagere abanyarwanda mu byukuri nubwo atari bo babatora mu buryo butaziguye ariko abayobozi bazajyaho n'abayobozi b'abanyarwanda ni ngombwa rero dufatanye namwe n'abandi bafatanyabikorwa turemeranya nawe yuko abanyarwanda bakwiriye gukomeza kumenya aya matora aho ageze reka mpe mugenzi wanjye wenda nawe agire ibyo asubiza nibiba ngombwa ndongera ndongera ku byo perezida avuze ku bibazo byabajijwe na Rabie na Marceline wenda na Ntambara na ntirenganya ngarutse ku byo RBA yabajije wenda reka nongere mvuga ikindi kintu kimwe kuri aba bantu biyamamaza abakandida senateri biyamamaza ku giti cyabo ntabwo iyo biyamamaza wenda icyo nicyo tutavuze ntago bashingira ku mitwe ya politiki bashobora kuba bakomokamo nta nubwo ari imitwe ya politiki bamamaza aho biyamamaza ku giti cyabo bakanatorwa no ku giti cyabo wenda icyo nacyo twagira ngo tukigarukeho ikindi ku bijyanye no kwiyamamaza abagize inteko itora kugeza ubu baritabira hafi 100% kandi nabo biyamamaza nta mategeko bica perezida yarabivuze birakorwa mu mutuzo mu mutekano binagaragara ko harimo ubushyuhe bitewe n'abakandida dufite twakoranye inama n'aba bakandida tariki 26 z'uku kwezi mu cyumweru gishize mbere yuko batangira igikorwa cyo kwiyamamaza tuganira muri rusange ku bijyanye n'amatora yabo ariko tugaruka by'umwihariko ku bijyanye no kwiyamamaza ibyemewe ibitemewe kugeza ubu rero turabikurikirana naho biyamamariza haba hari abakomiseri hari abakozi bacu babikurikirana kugeza ubu birimo biragenda neza kandi turizera ko bizarangira neza kambanze ku cya nanone cya Marceline mu bijyanye n'amashuri makuru na za kaminuza inteko itora n'abarimu bose bigisha n'abarimu cyangwa abashakashatsi bigisha muri ayo mashuri makuru na za kaminuza ubwo abakandida bisabwa ko bagombye kuba bari ku rwego bafite impamyabumenyi y'icyiciro cya mbere cya kaminuza kandi bari ku rwego rw'abarimu bungirije cyangwa abashakashatsi bungirije ubwo na associate professors abatora bo n'abarimu bose n'abashakashatsi bigisha muri ayo mashuri ku buryo buhoraho icyo nari nkigarutseho none kugira ngo gisubize ikibazo yarabaje ati hari abo usanga bigisha aha mashuri ya leta bakigisha no mu mashuri yigenga itegeko riteganya ko abantu batorera hariya cyangwa bari abarimu batorera hariya ari abarimu bakora mu buryo buhoraho muri iryo shuri rya leta cyangwa muri iryo shuri yigenga no gutegura ilisiti y'itora yabo ni nacyo dushingiraho gahunda yabo yo kwiyamamaza ntabwo iratangira nubwo muri rusange bemerewe kuba guhera itariki 26 z'uku kwezi bakagombye kuba baratangiye kwiyamamaza bakoresheje uburyo butandukanye ariko ubwo buryo bwo guhura n'inteko itora nari ndimo mvuga byo bizatangira itariki 5 z'ukwezi gutaha kuko twabonye amashuri si menshi cyane turebye na periode dufite yo kwiyamamaza ibijyanye n'uko komisiyo y'amatora ikorana n'ubuyobozi bw'ibigo by'amashuri bari abantu bakaza kwiyamamaza byo bizatangira itariki 5
ariko ubu bakaba bemere kuba bakoresha n'ubundi buryo butandukanye burimo gukoresha itangazamakuru no gukoresha imboga nkoranyambaga kumanika no gutanga bibamamaza ibyo bakagombye kuba barabitangiye ariko biriya bijyana no guhura n'abagize inteko itora bo ba bizakorwa kuri ara matariki navuze bizatanga itariki 5 z'ukwezi kwa 9 kugeza ubu dufite abazatora twatangaje by'agateganyo ko nabyitegeko rera biteganya ndavuga abari ku listi y'itora nubwo batora mu buryo buziguye nabo listi y'itora yabigomba gukorwa igatangazwa twatangaje rero umubare kugeza ubu uriho 4,514 barimo 176,000 babandi baturuka mu ntara n'umujyi wa Kigali babandi bagize za njyanama n'2,888 baturuka mu bigo bikuru na za kaminuza iyo ni listi y'agateganyo ejo bundi ku cyumweru tugombye gutangaza listi ya burundu y'abazatora wenda icyo nacyo nagira ngo nigarukeho reka rero nsubize wenda icyo nirenganya yabajije yabanje gitangira mu Kinyarwanda yavuga inteko ya Sena idaseswa ndetse akorana na reference ku itegeko ariko yibaza ati no kubera iki badaseswa n'icyo bivuze muri mu miyoborere y'igihugu cyacu so I proceed by trying to answer that question in English as asked through what he has said the Senate does not get dissolved just as the lower chamber does it's a design to make sure that there is continuity in terms of legislation. Whereas the lower chamber gets dissolved, this one does not get dissolved to make sure that in the case there are laws to be enacted, in the case there is other activity that needs to be done that is within the mandate of the Senate, it continues to make sure that that gap between elections and the gap between getting new senators does not impact on the governance of this country in terms of legislation. So principally, that's the reason why the Senate is not dissolved. It is a matter of making sure that there is continuity in terms of legislation, in terms of working with the executive, in terms of working with the judiciary. So it is a design, I think, the legislators decided to make sure that we have continuity in terms of the governance of this country. And that explains why even now, the senators can meet, can sit, and decide or take decisions on what needs to be decided upon based on their mandate as the upper chamber, as we usually call it. So it's a question of continuity that explains why this Senate is not dissolved. So know that some leaders are approved by the Senate. So whenever the cabinet appoints leaders of this country, at the high level, by the law, they have to be approved by the Senate. So I think in addition to what the executive secretary mentioned on the importance of not dissolving the Senate, but it also helps that continuity and making sure that other activities, other very important activities of the country are not stopped. So far, I think it is a good experience in Rwanda. In some countries, it might be done differently, but for us, I think it has been a good experience. And that's why we have some who are put in place after 1 year from the president's office and from the forum of political parties. Nakoze nitwa Edward Niyonkuru ku kinyamakuru igisabo nashaka kubaza ubushize bwo abadepite bari bari hafi yo kurahira imirimo mishyashya bari bagiye gutangira hagaragara kese y'abatarabashije kurahira ku mpamvu yenda zitasobanuwe cyangwa abantu batamenye ese mwakwizera ko abangaba bo nta kubera ko yenda basuzuma n'ukigo gukirenga ko nta kibazo kizaba nk'icyagenze kuri abadepite bagenzi babo
ikindi nabazaga ni ibirebana iyo hano kubera ikibazo cy'akazi cyangwa se cy'abantu bafite ubushobozi benshi hari giye bajye piganira umwanya ugasanga ku mwanya umwe cyangwa ibiri hapiganira nk'abantu barenga 2000 cyangwa 5 kuba hara depoje abantu byibura nagaragaza ko n'umuntu kwiyamamaza kuyobora zimwe mu nzego z'ubuyobozi kuba hari amajoro 22 gusa bonyine batangaza kandidatire ntabwo byayihoye n'icyo kibazo ura mugenzi wacu yavuze yenda ko abenshi baba bazwi baba ati n'undi arohira ubusa murakoze. Next question. Nifuza kumenya impamvu urukiko rw'ikirenga ari rwo nyine rutoranya aba senateri murakoze. Okay. Murakoze. Nitwa Shadadi Habimana ndo munyamakuru kuri mama urwa Gasabo. Ikibazo mfite kijya gusa n'icya mugenzi wanjye ariko wabajijeho ku Gisabo. Ariko nkuko muri aya matora mwatubwiye ko hari requirements nyine zibanze zisabwa nk'imyaka 40 ku muntu kugira ngo abashe kuba yakwemererwa aha ni muri Senate kuki kuyindi myanya ho bisa nkaho byoroshye kurusha kwinjira muri Senate murakoze. Reka wenda mpere kuri Karenzi dukomeze umunani twongere tubisobanure ntabwo ari bose batorwa nyuma y'umwaka umwe bane batorwa hamwe n'abandi igihe manda itangiye abandi bagashyirwaho nyuma y'umwaka umwe igisobanuro twatanze nuko sena idaseswa kandi hagomba kubaho continuity hagomba kubaho abasigaramo kugira ngo imirimo ya sena ya ngombwa ibikorwa mu gihe turimo gutegura amatora so ntabwo ari bose umunani abashyirwaho na perezida wa Repubulika ni umunani ariko bane bashyirwaho batangirana manda n'abandi abandi bakazaza nyuma y'umwaka umwe nizere ko numvise ikibazo cyawe neza ikindi muri Kigali wavuze uti ni ukubera iki ari umwe ngira ngo nk'uko executive secretary yabisobanuye no mu ntara ntabwo bangana imbisobanuro cyabyo nuko bishingira ku mubare w'abaturage ni nk'uko dutora bya byiciro by'abagore by'urubyiruko muri buka yuko naho twagendaga tugira imibare itandukanye muri buri ntara ariko bishingira ku mubare w'abaturage muri icyo muri mu mujyi wa Kigali cyangwa mu ntara mugenzi wacu wo kugihe yabajije ati kandidatire zitemejwe zishobora kujurirwa ku rukiko rw'ikirenga ntizijurirwa iyo tuteguye tugasuzuma natwe tuba twagaragaje ibisabwa n'ibidasabwa ibyuzuye n'ibituzuye tukabishyikiriza itegeko rivuga ko tubishyikiriza urukiko rw'ikirenga ariko urukiko rw'ikirenga iyo rwamaze gusuzuma rukaduha urutonde itegeko rivuga yuko turutangaza nk'uko rumeze ntabwo rujuririrwa kandi byinshi ubisuzumye biba byubahirije amategeko nta numwe muri abo bose beretswe ko batari ku rutonde ibisobanuro byatanzwe byari bisobanuro byumvikana ngira ngo executive secretary yabisobanuyeho icya mbere urebye abasabye ku mashuri makuru na za kaminuza bivuga ko nibura aba ari umwarimu wungirije so hari abo twari dufite badafite ibyo twita rank ya nibura at least associate professor so icyo ngicyo ntacyo wakijuririraho ni uvuga ngo n'urwego uba warigiye ukaruhabwa iyo rero bagukuyeho kubera iyo mpamvu kandi ikagaragazwa ntacyo wajuririra kubera yuko ntiwasubira mu ishuri uwo munsi ngo ubone iyo mpamyabumenyi nta kintu na kimwe bashyiramo kitari iki cya kabiri ni kijyanye n'ubunararibonye ruriya rwego nk'urwego rufata ibyemezo muri buriya buryo n'inshingano za sena kimwe mu bisabwa nuko aba ari inararibonye ubunararibonye rero ruba rubugaragarira muri CV yawe n'imirimo wakoze baranabisobanura neza bakagaragaza ko uyu yavuyemo amashuri yarayafite ariko ntabwo yujuje ibisabwa
kubunararibonye kuri abo ngabo nabari mu mashuri makuru ya kaminuza ndetse na ayigenga ndetse na ya leta ariko kuri babandi 12 byo hasabwa kuba afite ikiciro cya mbere cya kaminuza n'ibindi bikurikiyeho bya bindi by'ubunyangamugayo n'ibindi aho ngaho rero iyo ata uwo mwanya abonga bata yakuwemo bigaragaza n'impamvu yakuwemo kandi koko nawe yabirebye asanga atari yujuje ibyo icyo cyasabwaga numva rero kuri urwo rwego ku rukiko rw'ikirenga ariyo mpamvu bagira iminsi ihagije yo gusuzuma iyo baduhaye rero uko biteganywa n'amategeko ntabwo bijuririrwa ngira ngo urwa gasabo niba na ikibazo nibyo igisabo ngira ngo nari namushubije okay turabisubiraho nta kibazo mama urwa gasabo bari babajije ati kuki ahandi bisa nkaho byoroshye sinza aho wa ubihereye ariko mu byukuri ntabwo buri rwego ibisabwa bikurikije n'urwo rwego n'icyo amategeko yateganyije nkuko nabisobanuye byinshi usanga binasa uretse ku rwego rw'amashuri makuru na kaminuza niho hiyongeraho bya bindi byanibura ko aba ari umwarimu wungirije ufite bwa bumenyi kubera inshingano agiye kuzakora muri ruriya rwego ngira ngo executive secretary ari byo yasobanuyeho by'amategeko kwemeza amategeko amwe namwe ndetse no kubungabunga ya mahame remezo twagiye tuvuga twumva rero ko ibisabwa kuri uru rwego bijyanye n'urwo rwego ku buryo nta ibyo tuba duteganya ibiteganywa yuko bagomba gukora n'ibisabwa iyo amategeko ategurwa byinshi usanga bijyana nabyo n'abandi rero numva nta byoroshye ngira ngo amatora warayakurikiye y'abadepite nayo ngira ngo ibyo basabwaga nabyo byari byinshi kandi byiza bituma tugira abo bayobozi bakwiriye kujya muri iyo myanya reka ndeke executive secretary agira icyo yongeraho hanyuma kaduhere ndahimbere kubya Edward wo muri nyango ni urwa gasabo igisabo yavuze abadepite ngo batemejwe ubushize nako batarahiye bari baratowe ariko ntibarahira aravuga ati se twakwizera gute ko n'abasenateri wenda bazatorwa nabo wenda atabaho ibintu nk'ibyo icya mbere wenda twavuga ibiriya byabayeho biteganywa n'itegeko biteganywa n'itegeko rigenga amatora ko nkuko dusubiye inyuma murabizi muri ari amatora y'abadepite twari dufitemo ibyiciro bitandukanye hari icyiciro cy'abadepite 53 baturukaga ku malisiti y'imitwe ya politiki twari dufite imitwe ya politiki yatanze kandidatire itanga n'amalisiti yayo hanyuma bitewe n'amajwi iyo mitwe ya politiki yabonye bihindukamo imyanya nyine bagombaga kubona mu nteko ishinga amategeko hashingiwe nanone kuri ariya malisiti bari baratanze komisiyo y'amatora iyo yatangaje amalisiti y'abantu bagombaga kujya mu nteko ishinga amategeko nanone itegeko rigateganya ko mu gihe bibaye ngombwa ko hari umuntu wari uri kuri ilisiti y'imitwe ya politiki yagombaga kujya mu nteko ishinga amategeko ariko wa mutwe wa politiki ukabona ko bitakiri ngombwa bitewe n'uko umutwe wa politiki ubona iyo lisiti yawo n'abayiriho ko uwo mutwe wa politiki ubimenyesha komisiyo y'igihugu y'amatora ikamenyesha umudepite usimburwa n'umusimbura nanone uwo mutwe wa politiki ukamenyesha komisiyo y'igihugu y'amatora impamvu zibiteye kuri ruriya rwego rero wenda ibyo yarabajije banza hari n'undi wabibajije komisiyo y'amatora yo itanga urutonde mu barahiza ishingiye ku rutonde imitwe ya politiki yagejejeho inashingiye no ku majwi iyo mitwe ya politiki yabonye n'amalisiti iba yaratanze kuri kiriya rero uko byagenze none n'ibyo biteganywa n'itegeko
ngira ngo bari bari hafi kurahira bwari buke ngo barahire n'abadepite babiri baturuka mu mitwe ya politiki ibiri itandukanye. Iyo mitwe ya politiki ishingiye ku by'itegeko ribiyemerera yamenyesheje komisiyo y'amatora abadepite bagomba gusimbura bari bariho. Komisiyo nanone imenyesha urwego cyangwa inzego zari zifite mu nshingano zayo ibijyanye no kurahiza. Ibyakozwe rero n'igihe cya cyose bishobora gukorwa n'umuntu wamaze kujya mu nteko ishinga amategeko mujya mubyumva. Hari abavamo ku mpamvu zabo bwite, hari abegura ku mpamvu zabo bwite. Nanone itegeko riteganya ko nubwo waba waramaze gutorwa waragiye no mu nshingano zawe, bikagaragara ko ibyo watorewe udashobora kubyuzuza kubera impamvu zayo zose, cyangwa ukagaragaraho ubusembwe ubundi bwa butagaragaye mbere, bigatuma wenda ujya mu nteko ishinga amategeko utaragombaga kujyamo. Nanone bikagaragara umwanya wari wose itegeko riteganya ko ushobora kuva mu nteko ishinga amategeko cyangwa indi myanya yindi itorerwa. Hariya rero ho byagomba wenda byaya no kuba mu gutanga kandidatire, byaya kuba mu gutangaza kandidatire, byabaye rero kiriya gihe ubwo imitwe ya politiki niyo, kuko bari abanyapolitiki bari ku malisiti yabo nibo barebye babona ko abo bantu badakwiriye kujya mu nteko ishinga amategeko kubera wenda impamvu zamenyekanye nyuma y'amatora. Kandi nkuko nabivugaga, aho impamvu yari yose yamenyekanira nubwo umuntu yaba yaramaze kujya mu mwanya we ashobora kuvamo bitewe n'iby'amategeko ateganya. Nanone Edouard yavuze iby'abasenateri ngo bashobora kuba bazwi, buriya hari ibyo bita mu ndimi z'amahanga advantage of incumbency. Mbese niba ari amahirwe, niba hari umuntu usanzwe uri mu nteko ishinga amategeko usanzwe ari umusenateri, itegeko rimwemerera kuba yakongera kwiyamamaza, kuko itegeko riteganya ko umusenateri atorerwa ubu manda y'imyaka itanu ariko ishobora kongerwa. Niba rero asanzwe arimo ari umusenateri ashingiye kuri iryo tegeko akongera agatanga kandidatire, kuba abantu bamuzi nta kibazo kirimo, kuko asanzwe nyine ari umusenateri. Niba hari icyo arushije uriya munsi ugiye kuzamo, nta tegeko riba ryishwe. Ahubwo biba bisigaye birekerwa abatora bakavuga bati uyu muntu nubwo yari umusenateri ashobora kongera agatora kubera ubushobozi wenda yagaragaje, cyangwa hashobora gutorwa undi. Ibyo rero ntabwo wabishyira ku mukandida, nta nubwo wabishyira kuri komisiyo y'amatora, ahubwo ubwo ubirekera abatora akaba ari bo babikora, kandi nako bazabikora. Ni nayo mpamvu ubu harimo kwiyamamaza, naho ubundi nabo ntabwo bakagombye kuba biyamamaza. Kuba bazwi, kuba bari abasenateri, ubundi bakabaye batiyamamaza, ariko ubu nabo barimo barahatana n'abandi barimo bariyamamaza. So ikiro cyo kuvuga ngo barazwi cyangwa iki nta kiriho, kuko aya ni amatora mashya atandukanye n'ayabaye mu 2019. Impamvu urukiko rw'ikirenga ari rwo rwemeza abakandida, ndumva chairperson cyangwa perezida yabivuzeho, nanone bijyana n'urwo rwego, urwo rwego rwo ari rwo, urwo rwego rutorerwa bikajyana n'iby'amategeko ateganya. Urwego rwo rwa Sena ngira ngo muraruzi urwego inshingano zarwo, ibwo bijyana nyine nabo bakandida n'abajyamo, bifitanye isano na bya bindi bisabwa twaruhoze tuvuga hano. Ubwo ni nayo mpamvu n'urukiko rw'ikirenga narwo arirwo rwemeza ziriya kandidatire bitewe n'urwo rwego rwo ari rwo abarugiyemo, ariko n'inshingano zayo. Jean de Dieu nanone yagarutse kuri kiriya kibazo cyo kuvuga ngo kubera iki Sena idaseswa, twe twabisobanuye. Ariko hari inshingano ikomeye iri mu itegeko nshinga ndetse iri mu itegeko rigenga Sena, ko bari abasenateri Sena mu byo bashinzwe, mu kintu bakora gishinzwe bashinzwe, ni ukubungabunga no kureba ko amahame remezo ari mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ari mu ngingo ya cumi, mu ngingo ya cumi y'itegeko nshinga ari amahame remezo arimo. Sena mu nshingano zayo zikomeye ifite ni ukubungabunga ari amahame remezo no kureba ko ayo mahame remezo yubahirizwa n'inzego zitandukanye zigombye kuyubahiriza.
ayo mahema remezo rero ahoraho ni yubahirizwa ryabyo nabyo bihoraho nta gihe bigera ngo bihagarare niba tuvuga umwe bw'abanyarwanda ni ikintu kiriho kigomba kubahirizwa buri gihe niba tuvuga guteza imbere amahame remezo ajyanye na demokarasi n'imiyoborere myiza ibyo bigombye guhoraho niba harimo bijyanye n'uburinganire ibyo bihoraho niba bivuga politiki ishingiye ku mashyaka menshi n'ibitekerezo bitandukanye ni ihame rihoraho niyo mpamvu rero n'aba basenateri hagombye kuba bariho igihe icyo ari cyo cyose ni nayo mpamvu nk'uko perezida yabivugaga hari abajyaho manda itangiye nyuma y'umwaka akajyaho abandi yavuze abonye kwa perezida wa repubulika ashyiraho bane manda itangiye abandi bane akabashyiraho umwaka umwe nyuma y'uko manda itangira hari abaturuka mu mitwe ya politiki muri forumu y'imitwe ya politiki bane nabo babiri bashyirwaho manda itangiye abandi bagashyirwaho hariho umwaka kugira ngo hatazabaho igihe cy'icyuho hatari sena noneho ya mahame remezo ntihabe hari urwego runaka rushinzwe kureba ko yubahirizwa nk'uko ari mu itegeko nshinga impamvu rero ikomeye ni twavuze continuity mu ndimi z'amahanga ariko ni ukugira ngo ari amahame remezo cyane cyane agomba kubahirizwa no gushyirwa mu bikorwa icyerekezo cyose habeho urwego nanone rugomba kubikurikirana igihe cyari cyose niyo mpamvu rero senita giseswa nkuko nibyo biri mu itegeko nshinga nabyo bihoraho kandi bitagomba kuvamo ndumva ari cyo nakongera ku byo twari twasobanuye ndumva ibyo nibyo byari byabajijwe mu rwego rwo kugira ngo abakomeza gukora iyo mirimo ikomeze bayikore koko bya bindi byose byarebwe ariko bimeze ayo makuru rero igihe cyari cyo cyose nkuko executive secretary yabisobanuye igihe cyose yabonekera ari mu gihe kibanze tangira kwakira kandidatire ari hagati ari nyuma amatora yararangiye ari n'uyu munsi igihe bari mu nteko ishinga amategeko umutwe wa politique ufite uburenganzira cyangwa urundi rwego rubishinzwe ruramutse rukumenyeho amakuru kanaka rugomba gukurikirana utari mu kazi bafite uburenganzira bwo kuba babikurikirana nagira ngo rero iki gisobanuke yuko nta gitangaza kirimo ni mu rwego rwo kubahiriza yuko ibisabwa umuntu kanaka kugira ngo ajye mu nshingano kanaka anakomeza zikore byubahirizwa kandi dufite inzego zishinzwe kubikurikirana ikindi navuga nuko kuri abangaba rero b'abasenateri ntabwo tugiye gushyiraho iteka yuko niba byaraciye mu rukiko rw'ikirenga uwo muntu aramutse hari ikimugaragaweho atakurikirana twebwe twizera yuko igihe icyo ari cyo cyose umuntu aramutse hari icyo akurikiranwaho n'inzego zibishinzwe zishobora kumukurikirana niyo yaba yaremejwe n'urwego urwo ari rwo rwose so muri makeya nuko urwego urwo ari rwose rukora inshingano zabyo ku makuru rufite uwo munsi ariko hari andi makuru ashobora kuza ikindi gihe akaba ari ayo makuru yakurikiranwa ukuri kwako kukagaragara kutagaragara ubwo uwo muntu akaba abaye umwere ntakuka rero yuko umuntu yamaze kujya mu nshingano kanaka cyangwa yaciye mu nzego kanaka ko adashobora gukurikirana ndanga kukwemerera ibidashoboka murakoze mfite n'icy'amatsiko mu by'ukuri ibintu ibijyanye n'abasenateri hari igihe tutabimenya cyane cyangwa se tukaba twifuza no kuba twabariza n'abandi baturwa gutere abayobozi ubwo navuga ku rwego rwa perezida wa sena n'abamwungirije bigenda gute muri icyo gihe cy'amatora bamaze gutorwa bajyaho gute turasabwe kugira ngo mubitubwire hanyuma namba two perezida wa sena uretse honorable Bernard Makuza utari ufite ishyaka ubwo ndahera muri icyenda na kane gukomeza kuko MDR yari yarasheshwe ese agomba kuba ari uwa PSD kuko ubwo navuga bayiyoboye murakoze n'ibyo rero twemerere basubize icyo ngicyo ubundi banadusoreze murakoze cyane murakoze reka subize ikibazo cyangwa ibibazo bya Christophe hanyuma wenda perezida niba hari icyo yongeraho ariko ndagira ngo mvuge ko
nubwo tugiye kubivugaho kubisubiza ubundi icyo kibazo ntago cyangwa ibyo bibazo biri mu nshingano za komisiyo y'igihugu y'amatora kubera impamvu zikurikira wenda nizo mperaho nasobanura ibyo warubajije icya mbere wavuze perezida n'abari aba vice perezida ba sena uburyo batorwa icya mbere komisiyo y'amatora ntabwo iriyo iyobora ayo matora niyo mpamvu nayo ntangiye mvuga ko nibyo nabyo bitari mu nshingano za komisiyo y'igihugu y'amatora ariko twese tuzi uko batorwa batorwa n'abagenzi babo bava muri bagenzi babo bano bazatorwa nabo perezida wa Repubulika azashyiraho nibo bajya hamwe bakitoramo perezida n'abari aba vice perezida babiri ayo matora ayoborwa mu buryo bwa sena hari abantu bashyirwaho bakayobora ayo matora nk'uko mwabonye perezida no mu nteko byagenze komisiyo y'amatora natwe turatumirwa ntabwo tuba turi indorerezi dutumirwa nk'abandi bose ayo matora ntabwo tuyayobora ariko nuko bigenda batorwa muri bagenzi babo kandi bagenzi bakaba aribo babatora ibijyanye rero n'amashyaka nini mutanze ingero nanone ibyo komisiyo y'amatora ntabwo ibijyamo nigeze kuvuga ko abasenateri batorwa ku giti cyabo batorwa nta mitwe ya politiki cyangwa amashyaka ya politiki baturutsemo na perezida wa Repubulika hashingiye ku itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda bari umunani ashyiraho mu itegeko nshinga hari ibintu birimo ko agomba mu gihe agiye kubashyiraho hari amahame agomba kwitaho ihame ry'uburinganire aryitaho perezida wa Repubulika yagiye gushyiraho bariya nanone akita ku ihame ryo kureba ko iyi sena ifite ishusho y'ibyo abanyarwanda bifuza mu bijyanye n'imiterere y'abantu kureba amateka kureba abantu bashobora kuba barasigaje inyuma n'amateka n'ibindi ntabwo yita ku bijyanye n'imitwe ya politiki abantu barimo mu itegeko nshinga ntago wabisangamo nibyo yitaho kugira ngo ya mahame remezo twavuze ari mu itegeko nshinga mu ngingo ya 10 yubahirizwe perezida rero nawe ntabwo areba iby'imitwe ya politiki abantu baturutsemo ahubwo areba ibishobora abashobora gushyiraho bakubahiriza za nshingano za sena ni kimwe n'abandi batorwa twabibabwiye ubwo rero niba hageze igihe cyo gutora perezida vice perezida muzi ko ari babiri hagatorwa umuntu utari mu mutwe wa politiki cyangwa utazwi ko ari mu mutwe wa politiki nta shyano riba ribaye kuko n'ubundi bajya muri sena ibyo bidashingiweho nanone baramutse batowe usanzwe ari mu mutwe wa politiki asanzwe azwi mu mutwe wa politiki nanone ntago bamutora nk'umuntu uhagarariye uwo mutwe wa politiki bamutora nka perezida cyangwa vice perezida wa sena ndetse n'ibyo bakora ntago bashingira ku mitwe ya politiki niyo mpamvu n'inshingano zabo muri rusange zitandukanye n'iz'umutwe w'abadepite kuko mu mutwe w'abadepite harimo abaturuka mu mitwe ya politiki by'umwihariko babandi 53 numva icyo ari cyo twasobanura hano ku rwego rwacu nka komisiyo y'igihugu y'amatora ibindi wenda mwazabikura muri sena nabo ngira ngo mujya muganira nabo murakoze nakongeraho nanone katari mu nshingano za NEC ariko nk'abanyarwanda tunakurikira imiyoborere y'igihugu ishingira ku bintu byinshi cyane cyane iyo urebye amateka y'igihugu cyacu cyaciyemo ubuyobozi bw'igihugu mu nzego zitandukanye buba bufite ikintu gikomeye igihugu cyacu cyashyizeho n'ikintu nakwita ibiganiro cyangwa dialogue aho bashobora kureba impamvu zitandukanye bakubakiraho kugira ngo iyo miyoborere igende neza ahangaha hari ubwo habaho ubuyobozi kuganira bukareba ibikwiriye mu gihe kanaka mu miyoborere kanaka ariko nk'uko executive yabivuze ibishingirwaho mu by'ukuri n'ibiriya yarasobanuye ariko ibindi bijyanye n'uburyo igihugu kiyoborwa n'inzira cyacamo ku mpamvu zimwe cyangwa izindi nk'uko yari yabisobanuye abanyarwanda baricara ubuyobozi buricara rukabiganira ariko n'inteko ubwazo mu gihe kanaka baricara bakaganira imiyoborere
y'urwo rwego nta bitangaza biba birimo ngira ngo nibisanzwe ariko ibishingirwaho mu byukuri ni nk'ibi ngibi twari tubagishijeho turabashimiye cyane abanyamakuru uburyo mwakurikiye iki kiganiro ndetse mukabaza n'ibibazo twizera ko muri buze no gukomeza kudufasha kubigeza kuba batega amatwi mutwemeye twasoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi nyakubahwa perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora mukatugezaho ijambo risoza murakoze tutagira ngo mu izina rya komisiyo y'igihugu y'amatora twongere tubashimire cyane kuri uyu mwanya si ubwa mbere si n'ubwa nyuma twongere tubabwire ko ibiganiro mukora turabikurikirana tugakuramo ibitekerezo bitandukanye nkuko natangiye mbivuga bidufasha kugira ngo dukomeze kunoza uyu murimo w'abanyarwanda kuko ntabwo ari uwa komisiyo y'igihugu y'amatora gusa igikomeye tubasabe twongere tubasabe gukurikirana icyiciro tugezeho kijyanye no kwiyamamaza ngira ngo abagiye bakurikira hirya no hino mwarabibonye ko bimeze neza ko bishyushye ko biryoshye harimo imishinga itandukanye twakomeza twese umuntu yatorwa cyangwa atatorwa ndumva harimo byinshi abanyarwanda bashobora kuvomamo byafasha muri politike cyangwa muri policies zitandukanye cyangwa se no mu mishinga itandukanye ariko twebwe icyo dusaba nuko mudufasha kubikurikirana mukabigeza ku banyarwanda hirya no hino bagakomeza kubikurikirana bakumva iyo migabo n'imigambi noneho n'ikindi dusaba nuko inteko itora izakomeza kudufasha kugira ngo igihe nikigera cy'amatora twibutse ko amatora ari tariki 16 na 17 16 kuri babandi 12 na 17 kuri babandi batorwa mu mashuri makuru na za kaminuza za leta ndetse nabigenga turacyari kumwe rero mu bihe byiza by'amatora kandi nkuko twabivuze nyuma y'amatora y'ingenzi twari dufite muri uyu mwaka tuzagira umwanya mwiza wo kwicarana namwe kugira ngo tuganire tujye inama y'uburyo twakomeza kunoza neza amatora ari imbere twakira ibitekerezo byiyongera ku byo mumaze igihe muduha mu biganiro ndetse no mu busesenguzi butandukanye dushimira cyane mukora bifasha abanyarwanda kugira ngo iki gikorwa cy'imiyoborere myiza biciye mu matora gikomeze gitere intambwe turabashimiye rero dukomeje kubaha ikaze muri NEC irakinguye igihe icyo ari cyo cyose mugire umunsi mwiza